ukabona birimo ibintu byo gusetsa nkareba nk'iyo umuntu agiye kuvuga ngo ntizasayizi irasayizi njya nyishaka n'uyu yaranyobe nkunda no kubibaza cyane iyo ndi kumwe n'abantu bavuga ko sayizi yavuze niriya cyangwa wenda kameramani yarabinyuranije wakundi wenda kameraman ashobora gushiduka ya kamera uyu yenda ashaka gurisha ira ntago ari sayizi Irasayizi ya Bruce Melody. Mana sayizi ana nyagasatsi. Mana bubare inka ziwacu ziratashye abiri wiyo bari nyakura. Bruce Melody jyewe ndashaka kumubaza mu by'ukuri niba kameraman ataramutengushye. Urumva? Niba umuntu ashaka kuvuga ngo mu buranga ngo uyoboye nation. Uyoboye igihugu cyose isayizi ni ya ariko ngo umaze kubyimba. Ngo umaze kubyimba ngo kubera ko ngo ntatekere igihe ariko maze ngo utangiye kumvugira isenga ijinyori ngo urimo kuvugisha ijinyori ijinyori ni cyo bizi donc kuvugisha ijinyori niho gushira isoni utangiye kubwira umuntu wamwubahutse uri kumubwira ni ijinyori komeze neza cyane ugiye mu kigeso bigiye bitandukanye amajyepfo majyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba uri kundeba cyane nizere ko mumeze neza cyane mwese mu gihe muherereye mukomeza kwirinda coronavirus arimo kundeba cyane akintu usabwe ni subscribe like share ndetse na comment umuntu umwe kubona ntago ari papa sava ntago nyine ari filime ya papa sava n'umutumirwa wacu tugiye kwakira hano maze nihindukize neza kugira imana itujyane neza yesashimwe yesu nahimbaza amakuru ni meza meze neza ntubibona ndatekanye wambaye neza merci beaucoup bikubera isomo n'iryo jambo muri ngombwa ni ingereke ndageretse kwa kundi umuntu arya ibishyimbo bigeretseho n'ibijumba kandi nibyo biryoha urabikunda kurya imvange nza n'ubizi uruka kubirya ryari ibishyimbo n'ibijumba n'ubuna je mbiriye baje biriye urabeshye ndabizi mukanya ndahamagaye mu rugo ndimo kubishaka numva uravuze izo nyama ziri gushirira nabona uri wasubiye inyama ntago zikigezweho ntago zikigezweho ndazi inyama ziva muri soya ziva muri soya inyama rero ntago nzikunda ntago ziba ziryoshye ariko zira nyama zo muri soya uguzeruka ryari gira umwana Bura rero waje gukura zigenda ziryoha ahubwo uzanshake uzansure mu rugo biremewe yego nta kibazo amakuru y'iminsi rero amakuru ni meza turaho muri ibi bihe n'ubundi bya covid guma mu rugo irakomeje mu gihe ari ngombwa twubahiriza nyine amabwiriza yashyizweho na leta ubashije muri make twavuga ko icyorezo turimo kugenda tugicika icya mbere ni imana mbona ari imana yagiye indinda ku ruhande rwanjye ikindi kintu cya kabiri cyabayeho nyine nk'uko nabivuze no kubahiriza amabwiriza ya leta nagize gahunda yo kuguma mu rugo ndayubahiriza ibintu byo gukaraba intoki n'amazi meza kandi ugakaraba neza atari ukwikiza ingendo zitari ngombwa ndazihagarika ngiye kubona rero mbona imana iragenda inyongereye iminsi yo kurama umva tumukoramo mikoro ntarebe so agakoma se wabashije kukabona bya bishyimbo urambwira ko kubera bishyimbo ngo byahiraga ngo iminsi ibiri cyangwa ni ukubeshya ni ukubibeshya cyawe ntabwo bibonye biriya bishyimbo njye ntabwo byangezeho kubera iki umukuru w'isi umeze neza burya nyine abantu bose hari igihe baba barwaye ariko hari urembye ntabwo rero nari ndi mu barembye ku buryo byangeraho nibyo nabonye nagiye mbibona mu makuru bavuga ko bidashya n'iki ariko kuko ntabibonye vis-a-vis ntawamenya agakoma rero karabonetse nta kibazo mbese muri ino minsi mwakanywaga mwenyine cyane abagabo uburyo bagezeho bakisangamo nukuvuga ngo mu busanzwe burya abagabo hari ikintu kiya kibaho bajya bavuga ngo banga gutwika sitasiyo gutwika sitasiyo ni kwa kundi ushobora kuba wabonye agacupa karimo arukoro kurenzaho igikoma urumva ko ari nko gutwika sitasiyo muri kiriya gihe rero cyaguma mu rugo ntago byari byemewe ko basohoka abenshi n'amafaranga kuba wagatumiza ukakanywera mu rugo meri ku buryo yayata mu bintu bimeze gutyo abagabo rero bakisanzemo
bamwe na bamwe nkuko byagiye bigaragara kandi nkeka ko ntacyo kabatwaye ngo babonye abagore n'abana bari barabatanze iturufu no mu rugo byarahageze byarahageze rwose ndamusuza cyane ndimbati wanje ndimbati bimeze bitubundi ariko ibi biryo muryamye biranibiki umugabo wanje natekeje ko gishobora kuba ari icyorezo natekeje ko ari abadayimoni hari ibintu njya numva ngo byakarande biba mu miryango nabonye ari nkabyo byamuteye kuko sinibaza umuntu w'umugabo ngana kuriya ufite dufite abana bakuzura urabibona rwose akiherera akajya mu nza anabasizaho akagenda agakora mu nkono kandi wanamubaza akakubwira uburyo ari imbeba ariko nyakereza ko azikosora bitewe n'ibyo agenda abona ariko muri ino minsi murimo gukora cyane sinzi niki cyahindutse murimo gukora pe cyane cyane urase si bisanzwe oya ari uburyo byahindutse mu kono oya ahubwo nuko wenda mwagiye mudukumbura urano mu gihe cyaguma mu rugo abantu benshi ntago bari barabyiteguye hari abantu rero batagiye babona uko bahura ngo babe bakora utundi dukino ariko nkatwe twaye dufite amastock bose wagira ngo arerekwa yari yarabibonye nubundi guma mu rugo yaje twara savings niho hari rero tugenda dukura kuberako nta bandi mwabonye mukagira ngo wenda hari igishya ariko ni bwa bwenge bose yagize wenda ndimbati nicyo kintu nigeze gukinuka bona nayo kiguteye isoni mu maso yawe ariko atari kuvuga ngo kiguteye isoni kari kibi hari umuntu akine nyine kuvuga ati wenda hinduye nk'umwana birakunze nyine ukumva hari uburyo bigucanze nk'uko kikantera isoni turi kumwe nayo cyagiye kikaba yagiye gitera isoni ego nyine muri mukino twakinye nkumva wenda unteye isoni ni ibijyanye na karadiyo na stade ntago byari byoroshye icyo gihe nyine twakinaga twerekana nyine ukuntu ndimbati afite radiyo ariko radiyo yakaba atazi kuyicuranga mbese ngo ageze mu nguni zose za stade ugasanga rero abafana bamwe nkatwe hari ukuntu nyine tutabyumva nta kuntu waba wajuje kumva umuziki ngo nugera ahantu muri stade umuntu ari we wagutumiye ajya gutunga mikoro y'igipupe wumva unezerewe urebye n'icyo twapfuye icyo gihe yagutungaga mikoro itavuga nicyo twanapfaga kuko niba we yambwiye ko orchestre ayifite niyemeza kuza ngo numve iyo orchestre rwose y'umuntu ni nacyo cyankuye iwacu ariko byarantangaje mpageze nsanga mikoro ni zimwe z'ibipupe yagira ngo aravuze ataka radiyo reka basi ngatunge kavuge mu bafana mu munota umwe kakaba karazimye igihe nk'umufana nta n'ikintu numvise ni ukuvuga ngo yarankinisha nkumva n'uwo muziki kuko niwe wari warankuye iwacu kandi yanzanye ambwira ko abasha rwose kurakuzimiza ari uburyo ibintu mutajya mubishyira ku karubanda ntabwo bijya bibagora mu kongo ntabwo bijya bibagora byo kutahita nyine uvuye ibuye ndiri ibuye biki byose ni ukuvuga ngo dutanga mesaje tugira ngo zerekere kubo zireba ni ukuvuga nka mesaje nk'iriya ntabwo ari ngombwa ko abana bayumva ariko abantu bakuze bayumva ni ukuvuga rero twagerageje kuzimiza mu rwego rwo kugira ngo tutagira ibyo twangiza ntabwo rero byatugoye kuko umwanditsi wacu burya ibintu by'ikinyarwanda arabizi cyane yarabanje abyigaho arabinonosora rwose nawe kandi iyo uri gukina nk'umuntu mukuru twe dukina turi abantu bakuru hari akantu ubuzi nyine nawe ugashyiramo ku buryo utari nyine utari buvugire amashyi ku nkombo uri uko gusenga ryari ubwo n'imbere gusengera mu rusengero n'imbere ya korona mu nshuro zose wagiye gusenga niyo nshuro wagiye gusenga ukumva utashye ubabaye bite wenda n'icyo bigishije hava mu rusengero nkagenda mbabaye ukumva na nyine ari uburyo ubabaye muko ntabwo byeze bikubaho ntabwo byeze bimbaho ku buryo natambabaye ubabaye ahubwo nagendaga mbabaye nkagaruka nishimye wishimye ntagiye bari bwakwigisheho ukumva ibyo arimo kwigisha neza niwe arimo kuvuga cyane byinshi ugahita ugira ngo muraturanye muraziranye bigira kenshi so mu bwana bwawe uko usaba ko utazapfa wibagiye n'ubu ngubu ujya wicara ukavuga ati mbega koto kosa nakoze mu bwana nshatse ko numva ntacyo numva mu buryo nakuzemo narakoze utuntu dusanzwe tw'abana si ikosa naba narakoze ndihera
katuze ku kigaro kari ko ndumva ntari nakose nakoze ku buryo numva wenda nari rogreta oya ndavuga niyo leta bari kosa ukirogreta kuri ubu wenda ugasanga watwitse nk'inzu kwa kundi umwana bakina cyangwa ugasanga ubugiye ugeze nko mu rugo mupfu tuntu twibye inyamara uburyo umwana yiryibaga inyamara umumama twari duturanye yatumaga umwana mu nzu kugera ngo atibisukari yagendaga uwa tugenda uririmba ugaruka uririmba ataza kwibisukari sana ndumva ntabyunze nago mbyuka pe ndumva ntakosa nzi naba narakoze naba nibuka keretse wandi ibyo bagiye bambwira mama yigeze kumbwira ngo kera nigeze ngo kunywa peteroli hari ukuntu nyine twacuruzaga ngenda rero kwijerekani urumva je simbizi no kuvuga ngo nari muto cyane ngumfata igikombe ndasuka mbyitiranya n'amazi ndayinywa ngo ndagagara bya hatari ariko giye kintu naba narakose nsubwenge ntacyo mushobora nko guhura watazi ko ryakubabaje ariko nungureko abari iki gukora ku mutima siko nirihera umuntu wabarambwije ijambo rikambabaza yego ikumva nkumva nungurira mbo ngo ku buryo mushobora guhura ukabyibuka ko ari gihura no muntu kwita ubuka nk'icyo nigeze kugukorera kera sha nta muntu wabambwije ijambo rinkomeretse nawe ku buryo numva arimbabaje ku buryo nungu butwahura nkumva ndaryibutse oya na muno uramutse ijambo rinkomeretse abagwaye bambwiye ari normal nta kintu ibintu haye ariko pe naryo muri kariyeri ya filime ni nka ni nkirihe jambo nigeze kubwira riguca intege ya ubwa mbere ryo muri casting mwaba murimo gukina nyina akakubwira ijambo kumva rya guca intege pe ariko ukavuga ati reka nkure paka musubije sha rero ariko bimenya baraciye mu maboko meza ibanza ari umugisha nagiye ngira nko mu bintu bya casting intangira natangiriye mu makinamico dukora casting ehona ngenda mu maboko meza nakirwa neza bampa courage nta muntu urambira ngo dore nkawe ntawe nabyo pe indirimbo nungu bujya wicara kumva gukoze ku mutima ugeze kumva hoke bitewe n'impamvu ushobora kuba ari indirimbo wenda y'urukundo bitewe n'uko wenda icyo gihe uri mu rukundo ushobora kuba ari indirimbo y'akababaro bitewe wenda n'akababaro icyo gihe urimo n'ubu ku buryo ishobora kujyamo hari kumva umutima uhise uburyo uhise utera byari bitandukanye n'uburyo wateraga shaburiya rero abahanzi nyarwanda bakera cyane indirimbo zabo zinkora ku mutima zose zinkora ku mutima cyane kuko usanga bavuga ibintu bigaragara biriho nta bintu byo kuzimiza bagiraga niba kwanga nk'indirimbo z'abageni iz'abageni ndazikunda iz'abasaza ba kera z'amateka ndazikunda ubwo rero kuba nahitamo nkavuga ngo uyingiye yankoze ku mutima keretse hari nk'igihe baririmba nk'indirimbo nka kera hari nk'indirimbo ijya ivuga ngo izuba rirarenze ngiriyimwe y'abashumba inka z'iwacu ziratashye abiriwiyo bari nyakuraha abimuhira bari hanagura icyuya mu gahanga dore umunsi uratashye ni ukuvuga ngo ngeyo nyumvise mpita nimajina aho hantu nkumva nkumbuye nk'ahantu mu cyaro ngahita mbona nka rya zuba hari izuba rijya riza risa n'umuhari ari ukuntu rero mwabaga mwagiye nko kwa sogokuru mwicaye nko hanze ku kabaraza inka zirimo aho ngaho hari akaradiyo ka nasiyonali sogokuru yashyize aho ngaho hari amashaza yezu ukajya ubona n'urwererane nkumva iriya hisitwari ingarutsemo nakwibuka ko wenda abakecuru n'abasaza batakibaho nkumva birambabaje nibwo buryo inkora ku mutima n'izindi ariko zirahari nyinshi kuri ubu ngubu ndi muhanzi wenda ujye ugerageza kuri ubu pe ujya wicara ukavuga ati hari uburyo uririmba nkumva ari uburyo nkoze ku mutima nk'abahanzi ba kera kayirebwa nkora ku mutima kamariza nubwo yitabye imana indirimbo ze zankoraga ku mutima rwose bari abantu barabizi mu bashyashya abashyashya babacu nkunda Brice Melody kubera iki Brice Melody ibintu akora ngeraho nkabibona nka ironi nko kuzimiza kuko ndeba nk'ibintu akora ukabona birimo ibintu byo gusetsa nkareba nk'iyo umuntu agiye kuvuga ngo ntizasayizi iriya sayizi njya nyishaka n'uyu yaranyobeye nkunda no kubibaza cyane iyo ndi kumwe n'abantu bavuga ko sayizi yavuze n'iriya cyangwa wenda kameramani yarabinyuranije kwa kundi wenda kameramani ashobora gushiduka iya kameyuyu iyo ndashaka gurisha iriya ntabwo ari sayizi Ha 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 ha!
Nuko numvise nyine ngo ari ukuntu itagaragara neza ariko urabyemera kandi ndi bitagaragara neza aho. Ngewe nakirageje kwitega amatwi. Numva nta kintu ntwashye. No okay. Wenda hari iby'igenda ivuga umuntu buri ushaka kuvuga ikintu umuntu akabonamo ikindi kintu. Akaba yabonamo ikindi kintu ngo ntiza nange numve ko. Ese se bura wigeze ubaho? Ariko kera ngo byigeze bibaho ibwamita. Eh, wowe wisuna dusobanurira. Ntabwo ngerenze kati yateranye ariko ntekereza ko ari inkuru. Eh ni inkuru. Eh oye, bona se ni mikoro yatiraga. Nge natekereje ko ari igitiyo. Kuko hari ibintu abyina ukabona yigirisha nka gutya. Hari ibintu babyina bakagira nka gutya. Ukabona kwenda ari nko kuyora igitaka. Nge natekereje ko ari igitiyo yamutiraga. None se ni mikoro? Oya. Nanyine nakekaga. Mitaga meza mikoro ari kuba ikwiye. Wende tuvuga ariko ni nkibiryo. Nawe nyane kigitishyo. Eh nkigitishyo. Ariko ufite ijwi ryiza utayirebye. Yirebye nyine uhita ureba ibyo bintu. Ari uhita ubimenya se ubundi? Sha ubona harimo message bica amarenga. Wayumva ariko ntuyirebe. Ntuyirebe. Bruce meze ndakeka kari boze ko gusubiza. Aragusubiza tabeze. So nkungu bu aka kanya. Imana ije kavuga ati nda wagusubiza ibwana. Nje kuguye minota 30 yo gusubira ibwana. Nikiye kintu wahita ukora wumva ukumbuye kuba wasubira ibwana ukahita ugikora kwahita wongera ukagaruka. Byaterwa n'imyaka insubijemo. Kuba wenda kuvuga hagati ikakubwira ati kuvuki kuva utangiye kumenya ubwenge utangiye nk'ukambakamba kwa kundi utangiye kumenya ubwenge kugera mu myaka 5 da. Eh. Ikintu numva nahita nkora? Yego. Super akora iki? Unahita nkora iki koko? Najya ndyama, najya njya mu buriri nkaryama simbyuke. Nkaryama nyine simbyuke nkicara mu ibase bakanyuze. Nta kindi. Kurya n'ubundi nsigaye mbona ibiryo by'abana bisa n'ibyo abantu bakuru. Ntabwo ari ukunomba. Nta kidasanzwe. Nta kidasanzwe. So imishinga yawe mishyashya nawe twiteguriye ihe urimo kugaragara muri Papa Sava. Muri no mesi twitegura ibihe bintu bishyashya. Ibintu wenda na nzabonekamo bishyashya niteguye no gukomeza gahunda yanjye muri Papa Sava nk'umukinnyi waho. Kandi ngakomeza kugenda mbere kudushya ariko ari muri gahunda yo kugira igihinduka. Twe dukina kugira ngo hagire igihinduka. Ahandi hantu nitegura kongera kugaragara ni mu murage. Umurage ukwiriye u Rwanda. Umurage ukwiriye u Rwanda y'umurage. Hari umurage Communication for Development. UMC. Yego. UMC rero ibamo twinshi, nibamo umurage ukwiriye u Rwanda, umurage gusa, impano n'impamba. Ziranerema zigize ikindi kintu. Ubwo none nsi ko umurage ukwiriye u Rwanda nyine ari umurage. Oya, umurage ukwiriye u Rwanda buri utandukanye n'umurage. Ni ukuvuga rero turateganya gusohora umurage kane. Twari twagejeje kuri season ya gatatu, ubu turi kwitegura gusohora umurage kane. Ariko ngo umaze kubyimba. Ngo umaze kubyimba, ngo kubera ko ngo ntatekere igihe, ariko sinzi igihe, sinibaza niba ari ibyo ubyimbye cyangwa wenda habyimbye uba yantumye. Ikibazo mfite, buriya bugari mwari ku buryo muri bangahe? Wenyine. Yari wenyine pe. Yari wenyine. Wabonye ko rwose na Papa Sava bimbaza ndavanye nta nubwo buri bumuhazi kubera ko ndamuzi. Ariko nyine nibanga ry'urugo ntabyo mvuze. Ubura byashoboka ni nk'urugero. Byashoboka ko bira bintu nk'umugore wahura
n'umugabo umeze kuriya yamushobora kuko ari nkawe kubayeho umugabo urya kuriya buravuga ari bwose wabishobora bura rero ngo umugabo urya amenya no guhaha abasha kubihaha nabishobora nabisporuta wa mugana wa umpasteri ngasaba imana imbaraga zo kumenya kubusonga ariko nta kintu bitwaye pe arye anahahe nta kintu biba bitwaye nese ko abantu tudakoze kimwe ntabwo dukoze kimwe ari je mushaka gusobanuza gato ijinyori kuko nabyumvise kumaze gutangiye kumvugira isenga ijinyori ngo urimo kuvugisha ijinyori ijinyori ni cyo bizi donc kuvugisha ijinyori niho gushisona utangiye kubwira umuntu wamwubahutse uri kumubwira ni jinyori kuri umuntu wese usanzwe kandi bidabiye so abantu ari nk'abantu benshi bifuza kukubona ko mwahura mukaganira inama ibiki ni iki yakora byagenda gute cyangwa umwanya ntago ari bwa gutekereza wenda ko wagenera abantu umwanya nk'ubu rero hagize umuntu usaba umwanya akambwira ati ndashaka ko tuganira hari n'abenshi bajya babimbwira yemeye ko tuvugana kuri telefone twavugana mfite umwanya bitewe naho atuye nshobora kumubwira nti wenda izo nzira nzazerekezamo uzanyibutse wenda nge nshobora kwibagirwa uzanyibutse ninza tuzabonana ntago nshobora kwima umuntu umwanya kuko burya mu bintu bya mbere nkunda nange nkunda umuntu ntega amatwi ntago rero nakwimana umwanya waba ushaka wese twaganira kandi hari nabo tujya tuganira n'ubundi tubwo umuntu agushaka bisanzwe yakorana gute kuri telefone WhatsApp yo menye utaratangira kuyikoresha. WhatsApp ndanjya nikoresha ariko ku yindi nimero wenda itari ya MTN ubusanzwe rero ntuye ku Ruyenzi muri Kigali nshyashya. Ese nayo bo yabaye Kigali? Ni niyo Kigali. Ubu burya? Donc ni niyo Kigali mu rwego rw'uko bafungura amabisi ingendo nayo bahise bayishyira muri Kigali. Nuba yabazwe nka Kigali urabona ko umundi bari bavuze ngo nta modoka yemerewe kujya mu ntara ariko nyine ku Ruyenziho yarahageraga bivuga ngo ni Kigali nshyashya ni niyo Kigali rero ntuye muri niyo Kigali kuri telefone ho ubwo rwose abishaka yazi kubaza yazibaza n'undi ndabizi we wazi muhuza ifite ubwo byemeye nta kibazo rwose so 2020 kanye kubaza aho turi gusoza wayakiriye gute ni umwaka twese twifuzaga wamanka ugeramo hari n'uwo nigeze kubaza arambwira ati ninzi ko muri 20 metre azaba ari imodoka ziguruka nta modoka zizaba zigendera hasi ni umwaka wubanye gute nuko wawutekerezaga 2020 rero twatekerezaga ko ari umwaka udasanzwe kandi koko ntagusanzwe ntagusanzwe umwe we yabivuze neza aravuga ati umuntu wara uko nawe utekerezaga nuko nawe ubonye birahabanye numvaga bizaba ari byiza vision 2020 ibintu ari amahoro ariko byabaye ro contraire ni umwaka rwose simbisi watubereye mushyashya nta gusanzwe nta nubwo nzawubara mu myaka ajye nzagira ntabwo nkubara nk'uwabaye ngiye kwigira nkaho ndubaza imyaka ati narwaye mitanu nayikuyemo ubwo nawe rero yunguye nawe sibu wawubara umwaka wagumye mu nzu umugabo akanywa igikoma ibintu byose bikadurumbana ubwo wawubara kuko nk'umwaka 2020 ni ubutaha 2020 tuzayigira 20 uwo mundi baretse bakabihindura gato isomo waratwigishije twarize twaravumbuye abandi bahuriyemo n'ibibazo byinshi usize ibibazo byinshi kuruta ibisubizo so nk'ubwo agize nk'utubuye nk'umuntu ugushaka ko wagaragara muri video y'indirimbo nk'uko nk'urugero avuze nko kuri Brice Melody avuze ati pe yaranshimishe gusa zirasize ntabwo zibaho ku isi hageze nk'umuntu ugushaka byamworohera cyangwa indirimbo sa yashaka tukavugana nkareba ibyo ashaka ko nkina ibyo mbona ntashoboye namuhakanira atari bya bindi ntabwo abishoboye atari nyine nawe yareba ibijyanye n'imyaka yanjye kame imyaka yareba ibijyanye n'imyaka yanjye kuzasize sinazishobora nawe yaba bibona ariko hari ibindi nabasha uwo musanzu nawe umuha nta kibazo so ndagira ngo ugire ikintu ubwira abantu bakunda papa Sava ariko mbere ko uva kuri papa Sava gato yigeze kuva mu umwe mu bakinnyi bagenzi banyu bavamo biza no kuba beef ndende aza kuzamo amagambo menshi cyane biriya bintu bizaho cyangwa ntabwo bizaho sha mu by'ukuri uwo mwana w'umukobwa nyine yarasezi aragenda ntabwo wayoberwa ko umuntu abavuyemo ariko icyaba cyaramujyanye ubwo kizwi n'uwari wamwangaje kizwi n'uwari wamwangaje nta kintu mbiziho nabonye batumenyesha nyine ko umukinnyi runaka atagiye dukinamo
nawe aradusezera ubwo ibindi boss ni ubizi. So ngo ugire ikintu ubwira abantu bakunda papa Sava. Bajye baza kuyireba. 80% bavuga ati Marigarita ubwo tumubonye kuri thumbnail ya papa Sava reka tuyirebe. Sha ikintu cya mbere nashima navuga ndashima. Ndashimira cyane abantu bakunda papa Sava. Biba biryoshye cyane biterana emotion kubona hari ikintu washyize hari n'umundi ukeneye ko abantu kibashimisha noneho kikabarishimisha kurutaho. Papa Sava yanejeje abantu natwe biratunezeza pe. Nange buriya yisohotse nk'uyu munsi yasohotse 186 niruka kuyireba nk'utaruhari. Kuyireba nkareba ama comment nk'ama comment yabo atuma hari ibyo duhindura. Hari ibyo twongera. Eh se nawe muri babantu bahita bari ba comment. No kubaho ndeba nsoma. Yego. Ndeba nsoma ibintu bagiye bandika. Iyo rero hari ahantu wenda bavuze ati Marigarita niki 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 menya niba nahindura cyangwa nakomeza ubundi niba baduha uburyo bwo gukora baratwinspira. Ndabashimira rero cyane kandi nkomeza kubasaba ko nubundi bakomeza bakaje batureba bagakanda like kandi bakabishishikariza nabandi bantu Imana ibaho umugisha utagabanyije. Agasene kashobora kuba karakugoye mukuntu nubwo wagakenye ariko kakagenda neza ariko mu mutima kavati kigeze kunguramo kano kantu nubwo nagakinye wenda tukagasubiramo inshuro nyinshi birinda biterwa nuko gasekeje biterwa nuko wenda ijambo rigoye kurivuga cyangwa se biterwa n'ikintu kintu agasene kangoye no kujya kuraguza kujya kuraguza ndaguriza umugabo byarangoye byarangoye kuko n'umutani imagine uwo abantu koko bashobora ko wenda kandi dukina ibintu bibaho bashaka kuba bameze gutya ni ukubagowe ko umupfumu yakubwira ngo n'umwicare ku bibero uri umugore w'umugabo nkumva hashobora kuba haberamo amadega menshi karangoye rero numva biranambabaje abantu babikora bafite ingorane bafite ibibazo turi gusoza reka tuvugishwe muri 2020 wenda da tuvugishwe papa Sava muhagaze neza muri mu gukora neza akayabo ntupresize hagati cyavuga ku kwezi na bose ku kwezi umuntu yajya kubibara reka tuvuge ku mwaka na rero ku mwaka ntabwo nagiye mu bintu by'imibare ni njya kubijyanye rero n'imishahara ngo kuvuga ngo papa Sava umushahara ku karikira sha byamvuna nzabibabwira ubutaha ubwo ngiye kubikora nk'umukoro hanyuma nzababwire ariko ikintu kiriho cyo nuko iradutunze nta kibazo pe tumeze neza nta kibazo turashima Imana ariko gupresiza biragora byagorana ariko ni menshi amafaranga menshi sabaho buriya menshi abaho ngiye buranzi ko nta mafaranga menshi nta na make yabaho icyangombwa ni ukumenya kuyajera ariko turanyuzwe ariko n'ubundi wagwa wabambaye gutya rega nta kantu gahari ntabwo byashoboka biba bigoye. So turi gusoza hano tugira agasegima ko gusuhuza abantu tusuhuza abantu batatu nta kibazo wishyangiye abantu batatu ewe ndasuhuza abakunzi ba papa Sava muri rusange ubwo ni umwe suhuje umwe wa kabiri nyine ndasuhuza abakunzi ba Marigo muri rusange wa gatatu ndasuhuza abantu bose ngo no suhuzana nuza na Bruce Melody nacyo zo ndamukongeza Bruce asina nuko musuhuza kubera iki ubuse sinamenya niba akunda guhoberana niba akunda chance niba akunda ariko muri rusange Brice ndagusuhura nkorera umunsi ariko uranabasha message zawe ziba zirenze zifite n'isuku no mu cameraman wa Brice ndamusuhuje ni ukuri kw'Imana na rebo harya babyita rebo na rebo akorera mu rusange kuki na umusuhuje bagira amafoto meza yoyo amafoto meza ukabona donc indirimbo zawe ziba zikeye Bri en general rwose uri muzima tuzabonane musaza. So reka nkushimire kandi wakoze cyane kwitanga ukabasha kuza tukaganira. Murakoze cyane nanjye ndabashimiye abantu banjye nakagaruka Imana iguhe umugisha tusangire.